Reka nongere mbasuze kandi nkomeze kubifuriza kugubwa neza abakunzi ba Wezo TV show ni TIG tura muzike ngushimire we wamaze gukanda subscribe na utrekanda cyangwa se aribwo bwa mbere ubanye natwe reba musinguru ahantu handitse subscribe ubundi ukande mu bizajya bigufasha kumenya ko hari amakuru mashya dushyizeho ubundi unyaruke uze uyumve tugiye kuba tuganira kuri iyi ngingo imwe gusa ni ingingo imwe gusa tugiye kuba tuganiraho hashize igihe kitari gitoya abenshi bibaza bati kubera icyo umubare w'abanyamahanga utongerwa hagiye havugwa byinshi umutoza w'ekipe y'igihugu y'u Rwanda Amavubi atangaza ko bibaye byiza abanyamahanga baba batatu mu kibuga abandi bagenda batangaza ko bibaye byiza baba icumi mu kibuga abandi batangaza ko banabaye icumi ntacyo byaba bitwaye umva yabaye saga ibasaga kugeza kuri ubu igisubizo nyacyo shampiyona y'u Rwanda 2024-2025 cyaje kuba kiboneka tugiye kuba tukiganiraho ubundi muri comment muraza kugenda mutubwira ese iyi myanzuro yaje kuba ifatwa kubijyanye n'abakinnyi bazajya babanza mu kibuga murayakira amute ese murabyishimiye cyangwa nta cyahindutse byose ugiye kugenda ubyumva muri iki kiganiro ariko ndabanza nkuhereze ishusho ya buri ekipe nkubwira abanyamahanga buri ekipe ifite noneho wumve nibyanzuwe ubundi uze kugenda uhuza uduhereza ibitekerezo muri rusange shampiyona y'u Rwanda igizwe n'amayikipe ageze kuri 16 yose n'amayikipe abahatana hishakamo ekipe imwe itwara igikombe cya shampiyona no kuvuga ngo uko aya mayikipe yagiye yiyubaka biratandukanye ndagenda nkubwira buri ekipe n'umubare w'abanyamahanga ifite nze guhita mbihuza n'iritangazo Ferwafa yaje kuba ishyira hanze kubijyanye n'abanyamahanga turahera kuri ekipe ya Gasogi United Gasogi United kugeza ubu yibitseho abanyamahanga bageze ku 8 mu gihe ekipe ya Gorilla Football Club yibitseho abanyamahanga abarindwi ekipe ya Kiyovu Sport yibitseho abanyamahanga 14 ekipe ya Rutsiro yibitseho abanyamahanga 9 ekipe ya AS Kigali yibitseho abanyamahanga 4 ekipe ya Rayon Sport yibitseho abanyamahanga 12 ekipe ya Muhazi United yibitseho abanyamahanga 12 ekipe ya Magaju Football Club yibitseho abanyamahanga 8 ekipe ya Etriseri yibitseho abanyamahanga 9 ekipe ya Bugesera Football Club yibitseho abanyamahanga 9 yo yifuzaga no kongeraho abanyamahanga 4 ariko sinzi ko byapfa gukunda bijyanye n'imyanzuro ngiye kuba mbabwira Ferwafa yaje kuba ifata Mukura Victory Sport yibitseho abanyamahanga bageze ku 9 mu gihe ekipe ya Marine yo yibitseho abanyamahanga 4 Musanze Football Club yibitseho abanyamahanga abarindwi Police Football Club yibitseho abanyamahanga 14 ekipe ya APR Football Club yibitseho abanyamahanga 12 mu gihe ekipe ya Vision Football Club yibitseho abanyamahanga bageze kuri 6 igiteranyo cy'abanyamahanga bari muri shampiyona y'u Rwanda ni 144 tugiye kugenda turebera hamwe imyanzuro yaje kuba ifatwa na Ferwafa ubundi namwe muragenda mutanga ibi itekerezo kabisa ni ibaruwa nziza cyane Ferwafa baje kuba bagira bati impinduka ku mabwiriza agenga Rwanda Premier League 2024-2025 ingingo ya 8 ibice 2 bagize bati amakipe yo mu cyiciro cya mbere yemerewe gushyira ku rupapuro rw'umukino abakinnyi b'abanyamahanga batarenze 10 no gukinisha abakinnyi b'abanyamahanga batarenze 6 mu kibuga bikorewe I Kigali kuwa mbere z'ukwezi kwa 9 2024 Kalisa Adolphe umunyamabanga amukuru umunyentwari Alphonse President wa Ferwafa ubundi barambikaho kashe barasinya kabisa nguko uko bimeze ni ukuvuga ngo itangazo ryaje rivuga ko ku rupapuro rw'umukino hagomba kuba hariho abanyamahanga bageze ku 10
nshaka ko ahanga hadufatikanya tukasobanura ubundi mukasobanukirwa nk'abakunzi ba Uwezo TV show ubundi mugatanga ibitekerezo. Noneho kuba urupapuro cyangwa se playlist y'abakinnyi birumvikana hari abakinnyi babanza ndetse n'abasimbura, hagomba kuba hariho abanyamahanga 10. Noneho mu banyamahanga 10 batandatu bakabanza mu kibuga, bane bakajya kuri bench. Mu gihe batandatu bari mu kibuga abandi banyamahanga bane bari kuri benchi, ubwo icyo bivuze ni iki? Ni ukuvuga ngo mu gihe abanyamahanga batandatu bari mu kibuga birumvikana abanyarwanda baba ari batanu bakaba ari 11. None ubu abanyamahanga batandatu bari mu kibuga, nta munyamahanga wemerewe gusimbura umunyarwanda. Oya, ahubwo umunyamahanga uri kuri benchi azajya asimbura umunyamahanga mugenzi we. Ubwo icyo bisobanuye ni iki? Mu kibuga ntabwo abakinnyi b'abanyamahanga bagomba kurenga batandatu. Oya, niba usimbura umunyamahanga urasimbura umunyamahanga mugenzi wawe, niko byestaye. None ahanga icyo dukwiye kwibaza, ese impinduka buriya zirahari ku byari bisanzwe, zirahari ziragaragara, cyangwa n'ukujijisha? Nge ndi kwitegereza nkabona nta mpinduka zihari, kuko reka twitegereze turebe. Nka ekipe ya APR Football Club abanyamahanga yaguze abanyamahanga bakina imyanya igize gute itandukanye. For example, niba Nkaramine Ba akina ku 10, Tadio Luanga akaba akina kuri 6, none se ubwo Lamine Ba azasimbura Tadio Luanga, none se azahita aza gukina kuri 6, ese ubwo ahangaha icyaba kigaragara cyo kereka byibuza ekipi ifite abanyamahanga ariko bahuje post bakina ku mwanya umwe, niho mbona bishobora kuba byakumvikana. Ukibaza ngo habanjemo abanyamahanga batandatu, uzajya asimbura azajya asimbura umunyamahanga, acya. Ibi bintu rwose nge ndabona bidasobanutse neza, gusa nyine niyo myanzuro yaje kuba ishyirwa hanze. Ngiye ncisha amaso mu bakinnyi amayikipe afite. Nka ekipe ya Muhazi ifite 12, ubwo izajya ibifite 10 ku rupapuro, ubwo babiri bazajya bajya mu bafana. APR Football Club ifite 12, ubwo izajya ishyira 10 ku rupapuro, niba ari ibishoboka babiri bajye mu bafana. Rayon Sports ifite 12, ekipe ya Police ifite 14, ubwo izajya ibifite 10, bane bajye mu bafana. None byagenda bite? Kari imyanzuro yaje kuba ishyirwa hanze kandi ikaba yanasinyweho. Ni nyuma y'igihe kinini twibaza kubijyanye n'abanyamahanga, nisaga yabaye ndende, nisaga yavuzweho igihe kinini, abenshi bifuzaga ko baba 8, wenda abandi babiri bakajya basimbura, ariko aka kantu bashyizeho ko umunyamahanga azajya asimbura umunyamahanga mugenzi we, genda bona ahantu rwose bashyizemo urufunguzo barafunga. Mbona ko byari kuba open umunyamahanga akajya ajya amasimba, atavuze ngo wenda mu kibuga ngo hajye hajyamo batandatu gusa ngo bere kurenga ajya. Nguko uko bimeze, ngiyi imyanzuro yafashwe na Ferwafa. Ubwo nk'abakunzi ba Uwezo TV show muratanga ibitekerezo, mutubwire iyi myanzuro muyakiriye mute, murishimye cyangwa nimutanga ibitekerezo, muze tuganire kuri imyanzuro yafashwe na Ferwafa. Ubwo amayikipe uko ari 16 mpamya nashidikanya ko noneho asubijwe nyuma y'igihe kinini atarabona igisubizo nyacyo. Nguko uko byifashe, nguko uko bimeze, nibyo twagombaga kubagezaho nk'abakunzi ba Uwezo TV show. Ubwo ibindi muri APR Football Club yatsinze Marine 2-1, uwitwa Tuyisenge Arisene Tuguma n'uwitwa Victor Mboma nibo babashije gutsindira ekipe ya APR Football Club. Ubwo ekipe ya APR Football Club irakomeza gushakisha indi mikino ya gishuti ishobora kuba yakina kugira ngo ekipe izabe icakirana na Pyramide imeze neza 100%. Ni TIG tura muzike, ndabakunda cyane, mutanga ibitekerezo mutubwire uko mwakiriye imyanzuro ya Ferwafa kubijyanye n'abanyamahanga. Ndabakunda cyane, Imana ikomeze ibane namwe muri rusange.